habaye iki ibintu biri kuza binyihura binyihura stress zabaye stress ariko ubundi bibyo bizana cyakoze biravyo rakipe birambabaje nuko atariwe habibwi usenge ndishimye urabona nje nishimye nuko atariwe habibwiye ariko kandi wabona hari igihe ujya kukugiraho mwiri tuna agasomboro tubusenta naraje anyurire uko yiboneye kose umanza kuri porotaye byibura abo ufungura je narindi nahanga kujya ndebe ko hari umuntu ufungura ko mama je mu cyumba uwo ugomba no kuburira narindi hano sinigeze nanarenga hano nange namutumye hano none naraje akinsanga hari numva atangiye kuvuga ibigambo ndavuga ataho kujya nsu musubize nabi iyo ndamuga atizamukije buryo nyoko uje yaba gushaka ukamubwira ngo gende umubwire ngo wikome nawe ngwite ngo nise What's up? Ariko ndamure. Niba yaratinyutse akubwira amagambo nk'ayo. Ndakapfusha rusatsi. Do. Ushaka kupfusha rusatsi. Aratinyutse arakubwira ngo umva. Niki? Mbuze ni arankoresha cyangwa ndamukoreye. Arabivuze nge no kurakara ahubwo birarorera ndaseka. No yose nari gukora iki? Ashi ubwo kutamumpera n'urushyi ubundi ko mbona urije ya nibutse. Ntaje wanungamo najye nkubita inguru. Umva uko ntambiye. Iyaba ari wowe wabibwiye. Niba wari witugira gutya kwivuka vuno. Niba ko mana ubundi ubuhabaye iki? Uyu munsi nimba nabyutse nabi ntago mbizi. Ngo ndakubwiye ngo uwo mabuje ngo ntaganusha agaciro hano. Ngo nagenda byitume. Mureke ka ndahangana na uyu munsi. Ahubwo nareba nabi arasohoka ajya hehe? Harya wabo ni simpibuka. Uyu munsi arara yo byanze bikunze kandi arajya yo namagana. Kandi ushobora kuzataha nabi. Ngo ndunyirukana ariko uzi ko koko ngo namabuja yansanza hadi ngo ntacyo yangira aratinyuka agasomborotsa nkako ngakara do ano nanagira gutya urumva mureke nze ndakwereka ariko ndakwereka rebe ikintu umundi bumukorere ariko uyu munsi ariko ubundi habaye iki ibintu biri kuza binyihura binyihura stress zabaye stress ariko ubundi bibyo bizana cyakoze biravyo rakipe birambabaje nuko atariwe habibwiye usenge ndishimye urabona nje nishimye nuko atariwe habibwiye ariko kandi wabona hari igihe ujya kukugiraho mwiri tuna agasomboro tubusenta naraje anyurire uko yiboneye kose ahaha niwe ariko amaje kugira agasuzugo hasi ubundi bwari uyu mubwiye neza cyangwa wari umubwiye ndagenda mubwira nti muntu w'imana ko rakagushaka kugira ngo agutume wamwitaba ukunda mbwiye ahubwo nuko wenda mbaye umusore niyo njya kuba nkuciriritse aba mfashe ngo tabayikuyemo da mureke ndahangana nawe urasa ntagana ni urumva nta nubwo ndishije ijambo mu rugo rwanjye ntibiteza no kuba n'umuntu wa musanza he ubwo turabireba nyine turareba hagati yanjye nawe wasanze ndahanga ndahungaye ni kandi umenye ko ari nyoko buje nyoko buje se ngo ni kimodoka kigiye ngo kigataha he Ikimodoka yanatinye arabimbiye muri cyo nkwarake eh mureke yanyise ikimodoka mureke ndakwereka urareba ikintu ndi bumukore niba ari uri nuze yutongo yandi wakozaho tapandi go simbizi ahubwo ubwo yangiranyije na kiragi twari imyanda ikimodoka ntiyanavuze imodoka ariko yataragusuzuguye bahu mureke ndakwereka ariko urabivugura bise ako gasuzuguru wagashyira mu cyuka cyo nawe uyu munsi urumva ariko mana yana bicukuye cy'umuntu ubwo yahaza cyaguruye yahaza iki urumva ikintu yangeranyije na cyangwa none se agize agasumburuto agize iki ariko koko babivuze ukuri uzi ko babivuze ukuri we bavuga ngo umukecuru urenzwe bakina n'imyenge y'inzu ubwo umusore urenzwe we rero bakina n'amabati y'inzu cyangwa amategura se ahubwo ubwo arenza nyirabuje akaguru none ubwo nabivuga ne akaguru bona uraje gusa ibyo nibyo nese se umugani w'abanyarwanda are ntagari njye wawukoze
umva ntugume kunyongera stress zo mfite ntizoroshye nawe umbabare ntiwikubitemo umbabare ubyumve nkacece urumva kera nari ubyumve nkacece yego urakoze kuba ubimbengiye guhangana nawe ubwo hagacyanye nawe turareba ushoboye ari ndi warundu ko nawe ibyo bintu byakaguru kuzana nawe ntiwikubitemo noneho bidahumira ariko niko umugani wa uci ngo mukecuru renzwe akina n'imyenge y'inzu ubwo umusaro renzwe rero nawe arenza ngira ugiye kongera kubivuga tena ugiye kongera kubivuga ariko se umvuze nawe crash nge ndabikwiyamye sinzonye no kumva ubivuga noneho noneho ubwo imigani ya kinyarwanda reka tube tuyisibutse sibyo ugiye uvuga imigani isobanutse nyine ibyo simbishaka we ahubwo harya wiziki umva bijyanye n'umutwe wawe neza mana yange wagira ngo mbese warire maze amazi amazi ubuhaze mba amazi aho niyo gosheshereza nanyize ngo ujya kwiyogushisha wahaze so ndagiye yego ko mana yange nange je kuvuga ngo ngo ibiki n'ibiki nange tuzatwicara na kuri urugi mu gihe ndi hano ajya ari kakurwa gutesha umuntu ko ndyanshimisha nana sha wakomanga senge sinamufungura usibye kabaza azana amagambo menshi kikaza kikitapagura gusa kikinyuraguramo ahe ngene bayi ngo yagiye ngo bari maye tumwihorera tumwihore akaranje cyane aba yatu erega bundi ntago yadusanga nango bimushimisha kandi nange nzi neza yuko nzajya murisha umutima paka mvuyo nada tumu umutima ngo dibura mbeho waraturitse ibyo nakazi azanashwanyuka ntihandi zasanga cyamutse bakijyanye kwa muganga nakazi aburinda bapima indwara wa basanga ubigishe ntagaririrwa disiwe ibyo ni akazi kibi bisa birandeba ntabwo bindeba habe na gatoya mba naramubwiye se akanga kumva nkabwiza urimo akanga kumva nibwo nyine ahubwo azagira urupfu ruhire ahubwo nta nubwo ajya apfa kwizi umuntu arakubwiye umunsi wa 23/4/5 naho uracyatsimbaraye ahubwo se nimba abona yuko nimba narabonye urwo yakunze ntibishoboka urumva nimba rudashoboka rero natura amajye gushaka abandi agasumba nkubwiza umukobwa mpakaniye birenze iminsi ubwo ngubwo nyine byaba byanze iruti byibura arampakaniye byibura niya hamunsi wenda ari giye ushaka kubwira umunsi umwe wenda ukagira ngo wenda ni brave yagukinisha aha byaterwa n'ukuntu abikubwiye meni ariko kandi ngiye ubona gahiri mu bwiza ukuri nta kintu kibyihishije ariko nkamukatira byanyabyo sinzi impamvu rakomeza anirukaho urumva umunsi wa kabiri ukagerageza ngundi niho yitegana na kariseri ariko umunsi umwe ntabwo umuntu mwavugana ahita avuga ati ngewe simukunda uhita ugenda reka reka ariko gahere wagira ngo yari y'intumva neza neza ibyo ni ibimurebe adakomeza yirirwa atwirukaho azabona ko twamusize tutari kumwe nawe sibyera icyambere cyo ni uko tutazasubira inyuma mu rukundo rwacu naho yakora ibirenze ubwenge bwacu icyo cyose ni uko tuzakomeza kandi nabona twakomeje nawe bizamutera gusubira inyuma ahubwo wambwiye igihe uzabonera umwanya tukazajya ahantu harya wambwiye ku nkombe ariko se wowe wagiye unde se wambwiye ku nkombe se ni ku mazi neza mbwira ntabwo ndi kwibuka ntabwo uri kwibuka nyine nzabikubutsa nitujyayo wowe se ubona umwanya uzasaba uruhushya nubona baruguhaye uzambwire tugende nusaba uruhushya ukabona baruguhaye uzambwire tugende uruhushya rw'abantu bano muri iki cyumweru bantu ntabwo ari uzambwira nusaba uruhushya ariko mana ya kinyarwanda ubu se ibi ni ibiki ndi kureba ahangaha
Mm-hmm.